Ariko Kongoro ni ukuri ni akasamutwe. Yo, mbega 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 conseiller bongo, escroc, bandit. Hajya ngo umunsi uhura na Gisegeti bwa mbere muri Etiyopi, ngo wari umushiriye kinamama, none nawe ngo washatse umubembe. Ukuntu wabivuze rero, ngo ulipendana ngo na kasichana hivi, ngo kakabembe, ngo kisha ngo kalikuwa karembo, ngo tukadu, ngo tukadu. Mama Kagara we, ariko Mana we, ariko abagabo bari inyuma ya Kongoro bararushe Mana. Ariko Mana, abagabo bari inyuma ya Kongoro ba, ariko muri bihohotere Mana. Yeah. Umaze kudu uwo mwana se yaje gutaha Kongo, uraje gutubwirega ngo nyuma y'ababembe kukwanga, nyuma y'ababembe kukwita umututsi, nyuma y'ababembe kumenya ko Kongoro uri umututsi, nubwo ubyihakana, nubwo wigize umuzarendo, nubwo wigize igisahiranda, nubwo wigize umutu wa kukula kukula tu, ariko n'ababembe bazi ko uri umututsi, bakwimye umukobwa. Ese igihe bakwimye umukobwa FPR yari irimo? Umunsi bakubwira ngo uri umututsi FPR yari ihari? Umunsi bakubwira ngo wewe Kongoro uri umututsi, uri umunyamurenge, ntitwoguha umukobwa w'umubembekazi, aho ababembe bangiye Kongoro? Mana we, Kongo, Kongoro, uze udusubize ngo ko uwo mwana wataje ni wowe wagize gute, wabyaye hanze? Ni uwitwa Sharire, ni uwitwa Manyota, ni uwitwa Munigantama. Ba Munigantama noneho ibo bari mixage, tuzomenya abari bo. Yo, ngaho ba Sanjake, ngaho ba Gisaro, mi abita ba Gisaro, ba Jire aho. Yani urumva icama c'Akagara kiza kimera nk'icama c'abarozi. Nibo bakorera mu mwijima, utazi umenya inzira zabo. Bagira inzira zimeze nk'izi urabona, urabona utunani twitwa ngo intozi. Intozi ziza zija mu mwobo, zagera mu mwobo hagati zikitandukanya. Utugara rero natwo ni nkako tumeze. Ibaze nk'abapapa bazima, hari abapasiteri bamwe ngo barimo kugenda binjiye bamera nk'intozi, ngo barimo kwihisha, ngo ibo ngo ntibumva, ngo twirwaneho, ngo twe ntitwumve ibi, ngo ntitwumva n'Akagara, ngo ntituzi ngo Daniyeli yakoze iki? Nehemiya niwe wa mbere watangiye ijambo rivuga ngo twirwaneho. Umuntu watangiye twirwaneho wa mbere ku isi Imana yahamagaye, imuhamagara ari mu gihuru araga intama, yari Mose. Iramubwira ngo uyu munsi uhaguruke ugende, sibyo, uje gufasha ubwoko bwanje, mutangire icama ca twirwaneho. None bari mu kubabwira ngo twirwaneho, ngo twe ntituyumva, ngo ntituje mu bintu bya politiki. Kitotsi you, ninde wababwiye ko abanyamurenge tutazotabagwa? By force, by fire, tuzotabagwa. Akagara mubeho cyangwa mureke kubaho, ariko mureke kuba inzererezi zo kuzaza apa inji kuzaza, mpunguze kuzalaza.